Nta nubwo uheruka kumpa ku bipasi cy'ibyana muri karitsiye bishyashya. Ibyo Kandi ishaka hari byabo. ibyo mba mbona binitaho buri kanya, nta n'icyo ufite se ngo ukimpfopfokere. Ibyana byarabuze, genda. Ubu si ibyana wabikurahe kuri iki muri ino mpeshyi? Kristo man, ibyana bira uzi ibyana biri amakaritsiye, uzi ko baba amakaritsiye uba udashora. Njyewe ndi kuyikaragamo mpande z'abantu mbamura, ntabwo n'ibisubizo gusa. Ikibazo cyawe wowe ukunda utwana turi under 15 kandi turiya subizi si Gusa under 15 nshaka umubwiye icyana kirimo gifite nk'imyaka ingahe se? Icya kenzi kiba gihagije, ubundi No, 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 no. Kabisa nabi, ndakiguhigiye. Hari icyo uzi se? Ndakiri. We bijyemo, ubundi uzambwire, nzakujyana n'ahandi musohokane, mugure n'akantu. Wowe icyana cy'ingano, ubundi wowe ukigaragaza cyasigara kikwirata. Wowe n'undi bwoba witanze kandi ntabwo uretse. Nawe ndawe. Dip, potato chip, dip, dip, potato chip, dip, dip, potato chip, dip, dip, potato chip, dip, dip, potato chip. Ko umuntu warangaye warangariye. Mba nkeneye man. Ukunda ibisubizo se, ukunda ibibivamo? Ubundi uvamo ukuntu bidedera. Akagenda ntukabere. Ubwo ikiriya cyana se waba ukizi muri karitsiye? Ngenda nyibona gituruka mu bipangu birenze. Nanjye ndakeka tuziranye. Nta gifone nazanye, hari cyaba cyakora akazu ukabingiramo, ubundi wowe ugahita unkubita ibinamba nkikorengera icyaha. Serivisi nyine nziza. Ahubwo wowe bikore nonaha, uzanira icyaha. Namba urazishaka. Hari ikindi ngo ubajije? Wowe bikora uko nyine. Nanjye ndaba nyikwamira, ntabwo nahava natwe utaziza. Basista, basista, ese ko hari inshuti utanshuje kandi kera twariganye? Njyewe niganye nawe. Rwose ntabwo ari wowe? Wibeshye ni Ntabwo ari wowe bita bambyara iki Mukandori Serafine? Njyewe se? Wowe. Njyewe Sarafina? Wowe, wowe. Njyewe? Umva, ndeba neza, wibeshye ni ukuri, ntabwo ari njyewe rwose. Umbabarire, wibeshye kabisa. Mva. Bite se? Ntabwo ari wowe bambyara iki Mukandori Umva, Serafina? wikomeza kuntesha umutwe, nakubwiye ngo ntabwo ari njye. Ndeka nigendere, gahunda zigenda, urumva? Ntabwo ari wowe utuye mu karere k'Isengeri? Ariko se wa muhungu, waretse kuntesha umutwe? Mu murenge w'Isutiye, akagari k'Isurije, ku mudugudu w'Isekariko, si wowe? Ariko bakujyana imbere warasize. Twiganye muri groupe scolaire Ishyembe, ntabwo ari wowe? Ishyembe gerize muri Ishyembe, ndeba ariko ubundi uri umusazi, uri igicucu, uri ikigoryi, uri iki? Ko sisa wowe, ubwo ngubwo mba nakumvise, ntabwo ari wowe? Wikomeza kuntesha umutwe, urumva? Urongera kuntesha umutwe ndagukubita urushyi wowe bikurenze. Umva se sisa. Ariko bite? Ntacyo, inamba zawe se hari ikibazo? Nta nimero zawe. Umva se sisa. No, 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 no. Nta telefone ufite se ngo unize nahamagare iwanjye ko numva nyiguze? Reka nyigure. No, Ariko no, no, no. urahindura umvanaho n'inyuma akarenge, wumvise? Yakuba n'igendere. Got him! Got him! Sawa sawa. Kugira ngo nimero Seju we. Uzi nimero kugira ngo azibe? Imboga ibaye ingaruzi. Uzi ukuntu anuze? Cyasanze nari Nagututse namwibeshyeho. akaziguha, ibyo cyo nta kibazo. Nsanze nari namwibeshyeho, ntabwo ariwe twari tuziranye Ariko rwose. ashobora kuba agututse cyane. Uzi ukuntu anutse? N'inshuro ziriya, ariko ndabona imihanda itareba. Nimero ndazizanye ariko ni birebire. Wari imbwa imwe, ariko umaze kuvuga. Ntabwo bizoroha. Nizi ngibi, iki ngiki mu masaha atarenze 2 kiraba kije. Sasa uko mbonye ari akana uriya kugura ivu kuko nawe kuyiziba yatejemo. Urarabona kenzi katayuzi. Ndeka reka. Iyo ngiyo kiba kiri mu kazi, icyo cyana ndakibevera tu. Sabye ntajya ureka ibintu nk'ibyo ngibyo kuko urayizi nawe. Kandi Fiston nanga kuba uzana ubudage. Nawe. Reka mpamagare cya cyana siko nawe. Allo baby, ndakumva, ni umujambo uciye mu kanya sha, nakubonye numva nshatse kukuvuga, ahubwo se wagarutse niba utagiye kure nkakubwira akantu ko genda hano ruguru banguka hanze. Nyine. Barangwa uriya mushyitsi na byana mwese rero ntibasigaye ko n'umusaho. Njye nimero zawe kubera ukuntu nyikubona iyo fone yanjye ifite ikoranabuhanga njye nagiye Noneho wazeretse byatanga ngo waje se nkakubwira. Umbwira se icyo wambwira rero ntabwo ndi bubyumve. Sister nyegera. Ariko buretse Ako se abasita b'iki gihe mwigeze mwanga kuganira n'amagenge nkatwe. Ati se magenge ni iki ubundi mbwira icyo wanshakiraga. Sibyo? Yo Saju. Yo, kiri gute se Fiston? Bimeze bite? Cyane ni fresh. Surprise, motherfucker. Uretse wundi paka aho ngaho ngo ni ibirara bya birara twashyize ku ruhande. We, nawe aho ngaho. Urajya he?